Igice cya gatandatu. Ubuntu ntibuduha uburenganzira bwo gukora ibyaha. Nuko tuvuge iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage? Ntibikabeho. Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Nimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe. Nuko rero ko bw'umubatizo twahambanwe na we mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abe ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubwo twateranijwe na we gusangira urupfu nk'urwe, niko tuzaba duteranijwe na we gusangira kuzuka nk'ukwe. Kandi tumenye iki? Yuko umuntu wacu wa kera yabambanwe na we, kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho, twe kugumya kuba imbata z'ibyaha. Kuko uwapfuye aba atsindishirijwe ibyaha, ariko niba twarapfanye na Kristo, twizera yuko tuzabanaho na we. Kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa, urupfu rukaba rutakimufiteho urutabi. Urwo rupfu yapfuye, yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha, ariko ubwo ariho, ariho kubw'Imana. Aba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye ku byaha, mukaba muriho ku Mana muri Kristo Yesu. Noneho ntimukimika ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire iby'irarikira, kandi nimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa. Ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke, n'ingingo zanyu muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranuka. Ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko, ahubwo mutwarwa n'ubuntu. Nuko tugire dute? Mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko, ahubwo dutwarwa n'ubuntu? Ntibikabeho. Nimuzi yuko mwihaye kuba imbata zo kumwumvira, muri imbata zo mwumvira uwo, imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka. Ariko Imana ishimwe kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha, mwumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima, maze mubatuye ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Ibyo mbivuze nk'umuntu kubw'intege nke z'imibiri yanyu, kuko nk'uko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu, kuba imbata zabyo bigatuma muba abagome. Aba ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako kugira ngo mwezwe. Ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha, ntimwatwarwaga no gukiranuka? Mbese icyo gihe mweraga mbuto ki zitari ibakoza isoni ubu? Amaherezo yabyo akaba ari urupfu. Ariko noneho ubwo mwabatuye ku byaha mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu ari zo kwezwa, kandi amaherezo yanyu n'ubugingo buhoraho. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo Umwami wacu.